Cyoke, umuntu uba wakwitse se amatara ari he? Arahari man. Uza kwiyogoshesha se Nshaka kunyogosha gato. ahubwo reka mutwikire man. Nani maramu. Maramu gicaro Utazuba waraye. Charo man. Ahubwo se ahubwo umuntu aba yagize yatwitse awukubite ipara umugani wawe aya ni ipara ni impfusa Ni ipara ku ruhande rwose ishyireho ewa. itonde ngutwikire maze ugire Ewa. nakubiswe nabuze n'ijana ryo kukurura agatabi naribuze ryo kugura itabi nakubiswe mpande Ni ngombwa. Ewa. Iryo fegere barikenewe. ifegere barikenewe mpande umuntu aba yanakubiswe ariko rero ndi kubona hatwitse fresh ariko urabona ko hararenze byagaze wabibonye hano si iby'ubwenge se Ewa. Nabagaye. turumuka hano inyogosho si iy'ubwenge cyane. urujwi rwawe rero ntabwo bari rumaze kurara fresh bari rumaze kurara ahubwo se mani ntabwo uri bwishyura ijana kuko ngenda kuryoheje byahataye ijana gusa mani wahapi mani nubwo nakubiswe ntuzayishyura Erega nanjye mba nakubiswe. wahapi Wavuye kuhakorera mu biraka. umva nawe ibiraka se ubwo mani biracyaboneka ubu ngubu Ibiraka byo ni ibyibura. si nkogoshe fresh Fresh. ahubwo nyishura nyishura ahubwo Ariko si imashini yawe irakwamye. wapi nyishura nabisoje Kare. Izi mashini zose. oya nta nubwo nakwamye yose Kare. Ibyo bibaho. sara yanjye nigenda nakumva yitonde Data twara dukoresha barama mu bakiro bane. uretse na ndakubogoshe fresh Shamara, ngoma n'inyogosho urupara. Ariko umva ukuntu mpindura imitsi gakaka. wapi mani Uru rupara njye ntabwo nakwishyura cyana we cyana imashini nuko ngenje se nuko